Hi, bakunzi ba Mr. Joy nda TV nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu. Reka amakuru tuyababwire niyo amaze kutugeraho akano kanya. Nkuko twiyemeje kuzajya tubagezaho amakuru uko bwije nuko bukeye bitewe ku bw'umutekano ari mukiya muri Congo. Nuko mu gace ka Goma ahanga akaba ari mu mujyi wa Congo hakaba hamaze kuba akaduruva gakomeye cyane ndetse hakaba hamaze kuza ibifaru byinshi cyane bikomeye cyane igisirikare cya FARDC ndetse n'icya M23 ubu ngubu byatangiye kwambikana aho ubu ngubu ingabo za FARDC zikomeje kujya zisunga ingabo za Wazirendo. Uyu mutwe wa Wazirendo utangiye kujya ukora ibintu bikomeye cyane aho bari kugenda bacukura imyobo imwe n'imwe bagafata abasanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bikaba bivugwa ko byanze bikunze ngo bari kumara kwicwa barangiza bakashyira muri ibyo ngibyo byobo. Ingabo za Red Tabara ndetse n'inyeshyamba za Wazirendo nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru ku ya tanu kuri gatanu. Mwebwe nta kindi musabwa ni ugukora subscribe cyangwa se sabone asiga ubundi tukagendana tsano kwa tsano ubundi tukagendana uko mubyifuza. Ubu kuri izi saha ahagana mu mujyi wa Goma urenzeho metero 30 ubu nuko hamaze guturitswa igisasu gikomeye cyane ndetse hakaba habaye imyigaragambyo ikomeye cyane aho Perezida Tshisekedi ubu ngubu nawe yaje gutangarizwa ko byanze bikunze izi ngabo za FARDC zimwe na zimwe zitangiye kujya zigumura kujya ku kazi kimwe nk'uko harimo n'izitari guhembwa. Amakuru yandi atugezeho nuko Perezida Museveni yohereje izi ngabo akimara kuzohereza ubu ngubu zatangiye kujya zifatanya n'umutwe wa M23 ko byanze bikunze bagomba kuzazana umutekano ahangaha ndetse bikavugwa ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi ubwo yaherukaga muri Congo babaga batumvikana neza n'uyu mugabo Perezida Tshisekedi bikaba bivuga ko Museveni ubu ngubu kuri izi saha batari kuvugana ari umwe. Kuri izi saha ubwo babazaga makenga ku bw'umutekano ndetse n'uburyo imikorere y'imitekano yabo uburyo ikozwe ndetse n'uburyo bikugenda bigenda hamwe na hamwe nuko Perezida Tshisekedi yageze aho kwemera umutekano ndetse no kwemera imishyikirano ariko gusa bakagira ibyo bumvikanaho ariko muri ibyo ngibyo Perezida Tshisekedi narabishyiraho umukono kugira ngo bibashe gutungana. Na wundi ubagezaho amakuru ni Mr. Joy nda TV. Mwebwe icyo musabwa ni ugukora ibyo ngibyo twababwiye mutibagiwe gukanda kuri ka kazo ryasigaye ubundi tukagendana tanu kwa tanu nk'uko dusanzwe tubareba uko bwije n'uko bukeye. Kuko ubundi duhari ku bwanyu ntabwo duhari ku bwacu yuko mudahari nta kintu twakora kandi tukanashimira n'abasanzwe baduha komateri nziza cyane tukaba tubyishimiye cyane cyane. Majoro Wiringoma mu magambo yaje gutangaza nuko yaje gutangaza ko ku musozi wa Kicanga byabaye ngombwa ko bawutera byihuse cyane ndetse bikavugwa ko ingabo za M23 zarangije kuwasesekara. Kuri izi saha ubungubu umurego ukaba utangiye gukazwa ndetse mu bintu bikomeye cyane ndetse bikavugwa ko byanze bikunze hagomba kuzagira igihinduka ndetse ko hagomba kuzagira ikiba. Na wundi ubagezaho amakuru rero nk'uko dusanzwe amakuru yacu reka tuyakomereze muri aka gace ka Kausa ndetse bikaba bivugwa ko iyo ka Kausa ndetse na Sake bikaba bivugwa ko ubu ngubu ingabo za M23 zimaze kurokora abaturage babo barenga 500 ndetse bikaba bivugwa ko bari bagiye kwicwa ndetse bari bashimuswe n'ingabo za FARDC. Aba baturage rero mu gushimutwa nuko bahise bagwa gitumo n'uyu mutwe wa M23 ndetse ugahita ubatesha ibitekerezo bibi bari bafite ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ibi bintu byari bimaze kurenga ndetse n'abaturage baho cyane cyane abasanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bakaba bari bamaze kwiheba. Izi ngabo rero za M23 nk'uko zisanzwe zifatanya n'ingabo za UPDF kuri izi saha ubu ngubu n'abandi babatesheje umutwe ndetse bakanabatesha n'umugambi mubi n'izi ingabo. Nyuma yuko Perezida Tshisekedi aje gutangaza ko agiye kuzatumiza ingabo zo muri SADC ndetse bikaba byarabereye muri Namibia ubu ngubu nuko byaje gutangazwa ko ingabo za SADC bategereje ariko bakaba barabuze aho ubu ngubu batarabaha igisubizo kize. Mu minsi ishize tuzi yuko ko twigeze kubabwira ko zigeze kugira icyo zibasaba ndetse zikabateguza ko bagomba kwitoza igisirikare ndetse bakazaza bagasanga baritoje bimwe
bihagije ariko kugeza izi saha nuko ubu ngubu ingabo za FARDC nazo zimwe na zimwe zitangiye kugenda zicika intege bitewe n'ibyo ziri kugenda zibona hirya no hino ubu ngubu ingabo za FARDC nabwo ziri kubasha kwegera izi ingabo za M23 bitewe nuko bazigiriye ubwoba ndetse bikavugwa ko ubu ngubu byamaze kurenga urugero ubu ngubu kuri izi saha ubu bakaba bari gukoresha ibitwaro biremeye cyane bakaba bari bohereje ibisasu bikomeye cyane bishaka kugira ngo bibashe guhumanya umutwe wa M23 mu birindiro byabo ariko bikimara gutangazwa nuko umutwe wa M23 wahise ubipfubiriza hejuru mu kirere ndetse bikavuga ko byanze bikunze M23 yabonye ubufasha bw'ibyo bisasu ndetse n'ibibombe byinshi cyane byakagombye gutera hejuru bakaba babibonye kuri izi saha ngubu bakaba bameze neza Majoro Wiringoma ubwo yatangaza ko byanze bikunze uyu mutwe wa M23 uhagaze neza ndetse ko nta n'ubwoba wigeze ugirira igisirikare cya FARDC igisirikare cya FARDC kikaba ngo kisuzuguritse ndetse uko babigenza kose cyangwa se uko bakwiriye kose ko bitabasha gukunda ko byanze bikunze ko batashobora guhashya umutwe wa M23 naho ndubagezaho amakuru ni Mr. Joy ndamwibwe icyo musabwa ni ugukora ibyo ngibyo twababwiye rero muri aka gace Reka tubagezeho ku yandi makuru ya Jean Pierre Bemba ubu ngubu kuri izi saha yaje kugira uruzinduko rwo muri Afrika y'Epfo ndetse bikaba bivuga ko ubu ngubu aracyari mu nzira ubu naratangira kugera gushyika ndetse abasha kuganira na ministry waho w'umubanyi w'amahanga wa Afrika y'Epfo ubu ngubu bikaba bigiye gutangazwa rero nk'uko twiyemeje kuzatubagezaho amakuru mwebwe nta kindi twabasha kubabwira usibye kubashimira ndetse kubw'imbaraga zanyu mukomeje kugenda muduha ndetse mukamuri kuduha support ihambaye kugira ngo natwe tugire imbaraga zo kugira aho twigeza ariko kubw'amahirwe nuko turaza kubigeraho bitewe nuko muri kudufasha hirya no hino ndetse nimba ikiganiro kinakuryohe ukabasha kugira mugenzi wawe asiga ubundi tukagenda na cyane kwa cyano asiga ubundi utibaje no kukanda nako kazo jya yandi makuru tugiye kubagezaho nuko Moise Katumbi noneho urugo rwe rwaje kwemezwa ko rugiye gusa kwa mu gihe batari gukeka ko yaba ari kwifuriza umugambi mwiza ku gihugu cya Congo ubu ngubu hakaba ari ubutasi bwa aneri bwa Congo bukaba bugiye gusuzuma uru rugo rwa Moise Katumbi aho mu minsi yashije bari barasatse umujyanama we bakaba nabo baramusatse mu minsi yashije ndetse n'umuryango we bakawusaka none hakaba hahise hakurikiraho Moise Katumbi kuri izi saha rero Perezida Tshisekedi akomeje gukaza umurego ndetse no gukaza imyigaragambyo ikomeye cyane ubu ngubu rero ntacyatuma tutababwira ko mu mujyi wa Goma habereye igirufaya rw'amasasu menshi cyane aho warenga metero hafi 20 kugira ngo ugere mu mujyi uvuye mu mujyi wa Goma ari naho habaye urufaya rw'amasasu menshi cyane ndetse bikavugwa ko baje kubizimya byihuse cyane ndetse akaba amaze gutakarira ndetse no kubura abasirikare barenga 5 ba FARDC reka makuru yacu tuyasoreza hano yari Mr. Joy tugiye kubagezaho yandi mukanya